yesi ashimwe uramutse neza uyu ni umunsi wanjye uyu ni umunsi wawe ukubera umunsi mwiza urakoze kugira imana inyota urakoze kuba mu ijambo ry'imana akabuza bizakugirira umumaro iyiimana tuyishatse tukayishakana umwete n'umutima wacu wose iratwishyurira iremera tukayibona imana nta kubaho kwayo cyangwa guhishyurirwa kwayo niba n'avanwa ntabwo byandaraye bisaba nyine umutima ufite inyota iyo umutima udafite inyota duhabwa ibya rusange ariko iyo umutima ufite inyota yo gushaka imana kandi bimwe mu kimenyetso cy'inyota ni ukuba muri bibiri ukaba mu ijambo ry'imana kugira ngo urugero uvuge uti ntongere nkumenye menye andi makuriyizi zawe menye ibindi bintu ukunda ni ushima menya amakuru y'ibyawe ibyo ngibyo birahagije ibyo ni ikimenyetso cy'umutima ufite inyota rero ndabigushimira kandi ngushishikariza shishikariza kubigumamo akabuze impano zawe bizakwishyurira kandi uko duhishe urirwa imana niko umutima wacu utekanira muri yo niko amahoro menshi agwirira muri twebwe kadufatanye gusoma turacyari umuhanozi bwa Yeremiya, umugabo w'imana wahanuye mu gihe gikomeye afite mesaje nayo ikomeye itari yoroshye kuyitega amatwi byatumye agira abanzi benshi mu gihe cye reka dusomeye muri iki gihe cya cumi na gatandatu kuva ku mirongo iwa mbere ngo ijambo ry'uwiteka ryanjeho riti aha ngaha ntuzahashakire umugore kandi ntuzabyarire abahungu n'abakobwa kuko uwiteka ariko avuga ku bahungu no ku bakobwa bahavukiye no kuri ba nyina bababyaye no kuri ba se bababyariye muri iki gihugu ati bazapfa urupfu n’agashinyaguro ntibazaririrwa kandi ntibazahambwa bazarambarara hasi nk’amase kandi bazarimbuzwa inkota n'inzara n'intumbi zabo zizaba inyama z'ibisiga byo mu kirere n’izi nyamaswa zo mu ishyamba ubu hantu uzibura cyangwa abiteye ubwoba bizaba kuri ubu bwoko kuko intambara zizaba ari nyinshi ibyago n'amakuba bizaba ari byinshi hanyuma nkuko nabizamugice kibanza ubuzima bwa bwawe rero ntibihari muhanuriramo nta mugore nta bana nta kugira umuryango yakwishimira noneho kuko n'ubundi mu gihugu abana bari bagiye kuzicwa bagiye kuzatwarwa bunyagano byari bibiye by'ibizabwa n'amakoma rero yagombaga gusa cyangwa imana yari iramusabye gusa n'ubutumwa arimo atanga dukomeje ku mirongo itanu ngo uwiteka avuga aricyo ati ntukinjire mu nzu kandi ntukajye kuganya ngo ubabarire kuko ubwo bwoko na bunyaza amahoro yanjye ndetse n'ineza n'imbabazi zanjye nabibakuyeho bakuyeho ni ko uwiteka avuga bose abakuru n'abato bazagwa muri iki gihugu ntibazahabwa kandi ntibazabaririra cyangwa ngo babishishimurire kuakundi bashishimuraga imyambaro mu gihe k'ikiriyo cyangwa go babishishimurire habano kwimoza inkomborera ku bwaba kandi ntabazamanyura umutsima wo guhumuririza abarira bapfuye ntabazabaha igikombe cyo kubahumuriza ku bwabase cyagwa banyina habagho umuhango wo guhoza abarira babaha umutsima cyangwa bagira ibindi bakora kuko bafite abafasha kurira cyangwa kuba barira ababa ngo ntuzinjire no mu nzu y'ibirori kwicana nabo ngo urye kandi unywe kuko uwiteka nyir'ingabo imana yisirahire yivuga iri kiti dore aha hantu ngiye guhoza ijwi ryo kwishima n'ijwi ry'umunezero ijwi ry'umukwe n'ijwi ry'umugeni mbikore mureba mukiriho impamvu ntabari kubaririra nuko bose ibyagonaabyarikuba byabagezeho uyu munsi upfushije ushobora kubona undi muntu ukurira iyo atari ibihe by'intambara kubera ko ibyago niba biri mu nzuimwe windndi nzu ihawe amahoro muri icyo gihe ariko agahateye ubwoba kuko maa yauzengo izabanyaga amahoro yabo uziimana kukwambura amahoro yayo isi iyo sit igutera impagarara ukabura ubwica ngo nzabanyaga amahoro imbabazi zane nzzibakuraho bizaba ari ibiheby'ibyago bazarira babure wabafasha kuririra ababo bazabura abafasha gushyingura kuko ibyago bizaba biri ahantu hose imana yacu itugirire ubuntu ku murongo wa cyenda bavuze ngo ku iteka nyiri ingamba imana y'isiraheli ivuga iryiti dore ahantu ngiye guhoza ijwi ryo kwishima n'ijwi ry'umunezero ijwi ry'umukwe n'ijwi ry'umugeni mbikore mureba mukiriho guhoza cyangwa gucecekesha ijwi ry'ibyishimo gukuraho ijwi ry'umukwe n'umugeni buryo ibirori biba ahantu hari amahoro ahantu hari intambara ahantu hari ukubatwa gukomeye nta birori byahaba uwiteka arimo aravuga ngo agiye gucecekesha ijwi ry'ibirori ajya gukuraho za birori biba by'ubukwe ubukwe n’umugeni ibyo bintu byose agiye kubi gukanda agiye kubikuraho bagihari babirebe byari birebe by'akaga n'umubabaro imana itugirira ubuntu dukomeje ku murongo wa cumi ngo ni uko igihe uzamenyesha ubwo bwoko ayo magambo yose nabo bakakubaza bati ni iki cyatumye uwiteka tuvugaho ibyo byago byose bikomeye igicumuro cyacu ni ikihe icya twakoreye uwiteka imana yacu ni igiki maze nawe uzabasubiza uti uwiteka aravuga ati byatewe nuko baso banyimuye bagakurikiza izindi mana bakazikorera bakazisenga bakanyimura ntibakomeze amategeko yanjye none nawe mwarushije baso gukora ibyaha dore umuntu wese wo muri mwe ayobwa n'umutima we mubi unangiye bigatuma mutanyumvira nicyo gituma ngiye kubohera mbavane muri iki gihugu mukajya mu gihugu mutazi ari mwe haba na baso niho muzakorera izindi mana ku manywa na ninjoro kuko ntazabagirira imbabazi iri jwi rikibabwira ibyo gucirwaho iteka rirakomeye ngo nibahindukirwa ubwoko bugahindukira bukakubaza ngo ibi byago n'amakubatiro biterwa niki ngo uzababwire ngo biraterwa nuko base baneye umugongo bakorera izindi mana ngo ariko noneho namwe ubwanyu urubyaro bushashya noneho mwarushije baso gukora ibyo gukiranirwa nikoko nta imana iduhora gukiranirwa kwabdata ariko ikibazoi ukubona inzira mbizaranze natwe atwetzikomerezam biteye agahinda kuko abana nabo baraje nabo rongero bakora ibizira ntibareba ibyago abakuba byabaye kuri base ngo babere isomo bagarukire imana ahubwo nabo babikomerezamo babikurushaho imana itugirire ubuntu ngo nicyo cyatumye imana izemera ko bajyanwa mu yandi moko zamana bashaka gukorera mu ishyanga ry'uwiteka cyanwa mu gihugu cyatoranyijwe n'imana none bazajya kuzikorera bari mu bihugu by'amahanga ngo bakore ibyo bigirwa bigirwamana kumawaninjro ubuntu bw'imana busa kubwabakuweho cyangwa se nkubwabomorotseho ku murongo wa 14 ng uwiteka aravuga ati nuko dore iminsi zaza ubwo batazongera kuvuga ngo ndahiye uwiteka uhoraho wavanye abisiraheli mu gihugu cya ahubwo ngo ndahita iyo wite koraho wavanye abisire mu gihugu kikase kase no mu bihugu byose yari yarabatatanirijemo kandi nzabagarura mu gihugu cyabo icyo ntera nrahaye basekuruza icyakora iteka imana iseka agace k’imbabazi n’ubuntu bwayo ahangaha ijambo ry'imana rero ngo ntibazaba gusa gusanga imana yabakuye muri Egiputa kuko haba harimo abajyana naho bazavanwayo noneho bazaba imana yabakuye muri ubwo bubata dukomeje kuri cumi na gatandatu ngo dore ngiye gutumira abarozi benshi niko uwiteka avuga nabo bazabaroba hanyuma y'ibyo nzatumira abahigi benshi abahigi benshi barashushanya ingabo zanesheje urugamba izije kuba batazifite imbaraga ngo bazabahiga ku musozi wose no ku gasozi kose no mu masenga no mu bitare kuko amaso yanjye ari ku nzira zabo zose ntizihishe nkazirebe n'ibyaha byabo ntibihishwe imbere yanjye icyaha cyabo n'igicumuro cyabo nzabanza mbibahe kabiri intumbi z'ibintu byabo urunuka umwana wanjye bakawuzuzamo ibizira byabo mu yandi magambo aho bakabaye bihisha bakahagirira ubwisho naho imana izemera ko izo ngabo zibateye zihababonera ngo kuko kwihisha kwabo kuri imbere y'imana ndetse n'ibizira byabo biri imbere y'imana burya wihisha ibintu ntibikunde cyangwa abantu ntibakunde burya nuko imana iba yagutwikiriye kuko imana yo ibiza aho uri ishatse kugutanga ishatse ko ubuzima bwawe butangwa bwatangwa rero ngo bazihisha mu bitare mu misozi aho bahungira aho ariho hose ngo ariko uwiteka ntazemere ko ubwisho buba ubere ubwisho ahubwo azabushyira ahagaragara ibyago na makubahiro imana itugirira ubuntu dukomeje ku mirongo cumi n'icyenda ayi uwiteka imbaraga zanjye n’igihome cyanjye n'ubuhungiro bwanjye ku munsi wa makuba amahanga azakuzaho aturutse ku mpera z'isi avuga ati icyo basa gukuruza bazunguye ni ibinyobwa gusa ni ibyo ni ibintu bitagira umumaro mbese umuntu yakwiremera imana zitari imana na none yeremia aracyataka avuga ngo se ubu ko dutahwe ko tumeze gutya abantu baziringira ko amaboko yawe atagikora kuko bidafite imbaraga ko ibyiringiro byabo byafashe ubusa ku murongo wa makumyabiri na rimwe ngo dore noneho ngiye kubamenyesha ni ukuri ngiye kubamenyesha ukuboko kwanjye n'imbaraga zanjye nabo bazamenye ko izina ryanjye ari Yehova mv igisubizo cy'uwiteka nubwo bashobora kwiringira ngo ese imana yaradushutse kwerekeza imana ku maso ntacyo bimaze uwo ari kuwiteka azamanuka azabereka imbaraga ze bazabona ko ari we Yehova ari we mana nzima ngo dore none hungiye kubamenyesha ni ukuri ngiye kubamen kwanjye n’imbaraga zanjye nabo bazamenye yuko izina ryanjye nge ari ihove mu yandi magambo mu byago n'amakuba by'abantu mu bantu kuba batera impano mu ntabwo Imana yemera ko izina ryayo ribura icyubahiro ntabwo yemera ko izina ryayo rituku iyo wowe nanjye tutemewe gukoreshwa n’Imana izaca mu bundi buryo ariko izihesha icyubahiro mu mbaraga zayo manmugisha urakozekuba mu ijambo ry'imana urakoze gufatanya nange koibinbyatubera isomo ibi bitaztuah aaaje gusohora ku buzima bwabo mibuka ko byanditswe muri bibiliya ngo bitubere akabarori ni urugero rutari rwizaakramuii baakoze gisha urakoze kuba muijambo ry'imana ugire umunsi mwiza